ntago nakwigoragora nyine ngo ngume niguragure mvuge ngo ntago ndi bumuvuge nabi n'ubuyobe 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 tujye tubwizanya ukuri kandi kieme bien chati bien ninkubwiza ukuri uzabitware nkaho nkubwije ukuri kubera ko ngiye mpagararamo hagati yabo abo mubyumva kimwe oya nta kibazo neze njye nshinzwe kugira ngo numve ibintu kimwe n'abantu oya ntago nshinzwe kumva ibintu kimwe n'abantu kandi ntago nshinzwe ko abantu bari buze kwemera ngo nuko ngo naje kuvugira mu mujyo wabo ngo bakuvugira se muri gahunda zabo oya ntago twiganye urumva bibiliya ingiyi ubona narayize ndayirangije ntakajwe n'iki se kandi ndakajwe na Pastor Claude ariko bite byawe ndakajwe na Pastor Claude uvuga ngo arahanura yuko umuntu atazajya muri gereza kandi cya kimuhama nawe ugakiyemerera come on Kasiye pizo niko nitwa rekanizere ko umeze neza cyane uko ikibwano bya Max TV rekanizere ko uri amahoro nimba utameze neza rekankwifurize kwihangana no gukomera ni cyane neza cyane muri Sempolo n'ahantu nyine ibara ni kubutakanya buranga pe uretse kuba hari n'umugisha hari hanaryoshye hameze neza hari ubusitani bwiza nashobora kuza ugakora meditation nka kuriya mugwiza ari kubikora ushobora gukorera bya bindi bita yoga n'ahantu biri ubukwe hano hari amasare meza hari imezo de passage hari ibyumba byiza parking nziza hari ahantu bizo kwifotoreza ashobora kubera ibirori nyine ukahita uvuga ngo wow abantu bari mu Rwanda rero n'abaranze y'imbizi u Rwanda mwese mbaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi mugwiza namukunda uyu mubyeyi n'umubyeyi mukunda ibitekerezo bye n'umubyeyi mubona mukamwakirana ubwuzu n'umubyeyi mubona mukishimira ko mubonye kubera ko abagiye kubaganiriza ibintu mu byukuri mwari mukeneye nyine ko umuntu yabaganirizaho ariko kubera urukundo bakunda kubera ari umuntu ukunda abantu akavuga ngo reka njye kuganiriza se ngo hano bahakorera meditation harya hano si muri catholic ntago bayemera babyemera se bo bakora ibyo bita celebration uzabatubarize Saint Paul ndababajije mwabyemeye ushobora kuduha ahantu tuzadukorera meditation ushobora kuhaduha mushobora kuduha ubusitani tukajya tuza tugakora meditation tugakora yoga ukabyemera ko ibyo bintu biza mu kigo cyanyu mpamvu mbibajije burarega abantu bakeneye ikintu bita habyita synchronicité cyangwa synchronisme ni kimwe muri ibyo ngibyo ni kwa kundi ubona umukatolike umuislamu umuporoso umuntu w'umuhindu buryo bahurije hamwe buri wese afite ibyiza bye n'ibibi bye ariko sasa muri synchronisme utoranya buri muntu ugira icyo umwigiraho buri muntu ugira icyo mukuramo none ubihurije hamwe wahita ubona idini y'ukuri rero imwe Mani Marita yaririmbye ndagushuje Mani Marita yagira ibihe byiza cyane afite album nziza cyane afite album nziza cyane yitwa Nomad abantu bayirebe nyine twese turaba nomadist turaba nomadist nomad nyine ntabwo ari kuvuga ngo nomadist ubwo ni mu cyongereza yego se nomadisme ni nomadisme nomade umunomade mu gifaransa ugendagenda uva hamwe ajahandi utagira ahantu utagira inturo niko nabyita umeze neza ariko ntabwo ari sans abri nta nubwo ari sans domicile fixe ni hagati aho ngaho meze neza ndishimye muri ka made in Rwanda ryohewe mu gashati keza ka made in Rwanda n'agashati se n'agashati nyine koko cyane akabubu nkageza hasi gutya kugira ngo mpisha ya maguru ameze ngo nkambaraga pantaro nkakarenzaho ugahita ubona nyine ariko ahubwo umukobwa aba agomba kwerekana amaguru mbese ngenda umukobwa umubyeyi amaguru yanjye akagaragara kubera se iki kugira ni byiza nyaburanga cyararangiye ntago nkeneye kugaragaza amaguru ukeneye ko abantu badukurikira rero ndajya wenda mbasuhuze ariko nanabisegureho kuri nyine commentaire none narazisomye abantu ntabwo bashimishijwe na analyse ejo aravuze ngo shango wajya gusesengura none warashimbogo yigo nyine ntabwo narakurikiranye ariya ma uriya mudamu niba ariwe wivugiye ko yigeze gutwerera ariko nako ngako konyine ako ntabwo ariko konyine harimo nakandi no kuvuga kuri Pastor Claude
wajanye abakozi b'Imana kubahamba ngo nubura nagombaga gukubitira mu ivi simgaragaze donc nkagaragaza aho mbogamiye ariko bibiliya bivuga neza sinibuka neza niba ari Yesaya cyangwa Yeremiya bashaka kubogama se bashakaga nyine ko ngaragaza ko ari umunyamabi ko ari umunyamabi kandi nyine ibintu yakoze ngese ko mbyemera ni ukuvuga ngo ibintu yakoze biriya byo kujya byo kuba wajyana umwanzi wawe ukajuka mujyana hano nyine ukandika kwibuye harabakoresha kwandika kwibuye harabamwandika ku rupapuro karutwika harana bageze ku buryo abashaka kugerera nabi ko umuntu abari umugome nawe ku kigero cyo hejuru niyo mpamvu ariko yaba umugome yagira naranabisobanuye neza ugomba kuzi neza ko nawe nta buryo buri nta kikugarukaho kijyanye na responsabilité cyangwa se navuga icyaha cyaguhama ugomba kubuzi neza ko ntacyo wishinja cyaba giharuka banza ukiyeza rero bibiliya iravuga ngo urubingo rusadutse ntazaruvuna ndetse n'urumuri rucumba ntazaruzimya uwo ngo bwari ubuhanuzi bwavugaga kuri Yesu rero niba dushaka kuba abantu begera Imana koko bakayumva muri twege tukumva presence y'Imana ku rwego rwo hejuru ntago tugomba gucira umuntu rubanza ngo tumurambike hasi tumuri bati ese none bivuga gutyo ibyo yahanuye ejo none ubyo urabyitikira ibyo yahanuye akavuga ati bamora iki nibatamusubikira Imana navuganye nayo irabatari Imana ati ndahita nge no gucuruza mayoga ndetse no gucuruza narababwiye warabibonye se kwanza naba naje hano kugira neza nawe ntarabibonye okay wabyise iki se nimbarabibonye uvuga ngo mpora mbibabwira kandi nzongera mbibabwire twasomye bibiliya y'abacakara umva kandi yego twasomye bibiliya yagenewe abacakara itubwira yuko umuntu agomba guhagarara akararira agapima ikirere agatangira kuvuga ibyo yumva ni kurarega bajyaga bahanura bavuga nka burase uriya watangije ubuporoso ntiyatangiye avuga ngo yumvishijwe ijwi ry'Imana yamubwira gusohoka muri katolike utuntu nk'utwo donc harimo ikintu cy'ubuyobe ku buryo umuntu nagikora nakijyamo agaswata cyangwa se agatera ku ipoto ntarase mu izamu neza ugomba kumwihanganira kuko uburyo kiyabibwiwe n'uburyo kiyabihawe naho ngahagarukira nyine sibyo nta nubwo nukuvuga ngo none se abantu niba batemera karma bakaba batemera yuko ikintu cyose ukoze kikugarukaho imbere nukuvuga ngo niyo waba uri umufana w'umuntu niyo waba umukunda niyo waba ugize gute ariko wakagombye kureba nanone nawe kubimugarukaho nyine by'amakosa muhama ntabwo ushobora kujya kwitambika inkiko ngo uvuge ngo urahanura rero niba uwo muntu yahanuye mu buryo ayobowe na kiye kintu cy'amarangamutima babahaye ngo cyitwa mwuka wera simpakana ko adahari ariko bahawe igishushanyo cyawo bahawe ikijya gusa nawo none babereka ukuntu ngo gikora babakubitamo indimi ariko indimi arazivuga bikaba ngombwa ko azisemurira cyangwa akaba afite undi mugenzi uri buzisemure hafi aho epurta abahawe indimi bwa mbere yavugiraga hariya uri umuyuda ukumva uri w'i Betelehemu ukumva ari ngo barabati uri umuroma ukumva abo muri Itali bakumva abo mu Buhinde bakumva bose bakumva arimo aravuga ururimi rwabo kandi ari kuvuga ururimi ndo afite ururimi ari kuvuga bakarwumva ari abantu b'indimi cumi n'eshanu none waravuga ati ajya bavuga ngo iki sinzi ukuntu bavuga ngo patara pakatara gushyiramo ikindi kintu hari undi uvuga ngo hari umugore ujya uvuga ngo uriya ngo niyo ngo avuga urumva ni icyongereza yafashe arahongeka nyine nibyo ariko hari undi ujya uvuga ngo zontaya abantu bari buze niba rero ari utuntu tumeze mbyita biriya mbyita nyine ubuyobe oya nanone ni ubuyobe tujye tubwizanya ukuri kandi kieme bien chati bien ni nkubwiza ukuri uzabitware nkaho nkubwije ukuri kubera ko njyewe mpagararamo hagati yabo
umudiva kaza akavuga ati ibimera biravura n'urugero yamara kuvuga ko ibimera bivura umupantekota kaza akavuga ati ndambika ibiganza umuntu agakira ntakoresheje ibimera nkajyamo hagati nkavanga ahubwo wazana bya bimera akazana no kurambika ibiganza hava miki nibyo ngibyo umundi nge niko mbaye nokuvuga ngo ntago naza ngo mpite mu blasting amvuge ngo eh ngo kubera iki ngo yahanuye ibi ngo kwecya avuze ibi ngo kujya kubera iki byavuze bitabaye no ntabwo ariko bimeze niba nakubwaga ngo Yesu yakizaga abantu sibyo yaragukizaga ukagenda wakize ariko ukagenda ukira ahubwo buhoro buhoro ko nago umunabyuka ntago umunabyuka ngo ahite yakira gakiza ahita ava mu byaha byose ahita reka ingeso mbi zose hari ingeso zishira progressivement ariko kubera ko ari bibiliya y'abacakara yagombaga kuba traduite izahabwa abacakara kugira ngo ibahindure ibishushungwe babumvisha ko ngo ariko mugwi ntago bavuga ibyo bintu nawe nanone niko bimeze nubwo nyisoma singiyise bibiliya ndayikunda ndayemera ntibabizi se barabizi ariko ikibazo gikabikiye ikibazo kiba uburyo ki abayanditse nicyo bari bagamije nese abayihuje bakayigira iyi ngi yitunuma kubona uyu munsi ya mbere yasohotse ndabona ufite na bibiliya yera ya mbere yasohotse mu 1611 yitwaga King James Version n'izindi zigenda zikurikiraho ariko wumve ko bari barihaye 1611 bayitaha mu 1612 biha imyaka 1712 ngo bazabe barebye impact irimo kugenda igira ku bantu kuko witwa Will Lynch ayisikira witwa King James wari umwami yaramubwiye ati igiye mwahereye murimo muraniga abantu murimo murabahotora mu murabashyira ku biti mubabamba mwaba mwabambye umucakara tukabyuka dusanga badutwikiye imirima y'ingano tukabyuka dusanga bishe natwe umwe muri twebwe babazungu nyina ba masters ati none rero mureka ubwo dushyira iminyururu ku bwonko iminyururu yo kumaba ko tuyikureho tuyishyira ku bwonko ngo rero urumva niba ari iminyururu yo ku bwonko baravuga ati mu 1712 tuzahura nono cyangwa se ubwo no hagatanga abagiye bahura nyine turebe nono bimaze gutanga iki basanga ni igikoresho cyiza cyane cyo ku aservir cyangwa se gucakaza nyine gutuma umuntu aca bugufi bishoboka kwagiye hacometse imirongo harimo ukuri batabyumva gutyo harimo ukuri ndetse kwinshi ariko harimo n'imirongo igicometsemo yo kugira ngo umucakara amanuke cyane ajye hasi iyo mu master cyangwa se yashebuje ese byo kabuza gute n'ibyo Claude yahanuye nyine buretse gato ni ukuvuga ngo ibyo Claude yahanuye nyine ni ukuvuga ngo yahanuriye muri rwa rwego rwo kuvuga ngo ikintu bashaka ko kiba tuvuge niba hari akantu bashaka gukora muri mwitorero hari ibyo bashaka gukora hari umugabo ushaka umugore runaka ariko akaba yarabuze uburyo azamugeraho hari umugore ushaka umugabo runaka ngira ngo ejo ndarabyumvise ejo bundi Burundi witwa Bunyoni n'umugore we barimo kuvuga ngo Imana yabazamuye mu ntera ni bene turiya tuntu noneho bajya ahantu ari agakundi bagakora nk'akantu kameze nk'akanama ubu byaranoroshye ni kuri WhatsApp cyangwa iki bakaganira nibyo nakubwira ngo ukuntu bajya inyuma ya mikoro inyuma ya kamera bakaganira none bya bindi baganiriye ya migambi bafite si ukubiremesha ururimi se bagahita baza bakabihanura byitwa ubuhanuzi bakabihanura byitwa ubuhanuzi kuko na n'uyu munsi ubu ngubu isi ikinirwana nacyo nguva ngo tuhanganye n'ikintu bita imperuka abantu bose bategereje urumva ariko ugiye kureba iyo mperuka wakibaza impamvu umuntu akubwira ko arimo ategereje imperuka ariko akaba arimo kubaka amacapiro akomeye cyane ya bibiliya akubaka amazu akomeye cyane akubaka inganda zikomeye cyane akamanuka muri Afurika kuza kuyora ibyo agomba kuyora bijyanye n'ibikoresho byo gukora mu ikoranabuhanga akubaka insengero zikomeye cyane zishobora kuzasenyuka mu myaka itari munsi ya 500 cyangwa n'igihumbi nyine ni Bibliya y'abacakara niyo dusoma ni ukuba amaso rero abasanzwe bemera ubuhanuzi ntabwo rero bakiri rero niba banemera ubuhanuzi babwemere ariko bavuge ngo Havuga byumva kimwe oya nta kibazo neze njye nshinzwe kugira ngo numve ibintu kimwe n'abantu oya
ntago nshinzwe kumva ibintu kimwe n'abantu kandi ntago nshinzwe ko abantu bari buze kwemera ngo nuko ngo naje kuvugira mu mujyo wabo ngomba kuvugira se muri gahunda zabo uyana ntago twiganye urumva bibiri yingi yiwana narayize ndayirangiza nabwo mwiga nari nana b'umuhamya wa Yehova narayisomye ndayirangiza kumva uyu munsi uri umuhamya wanje ntago nkiri umuhamya kukubwira ko ntagira idini Ntago hinjira idini n'abiretse by'amadini urumva ubu ngubu ikintu ngamije navuga nshinze hagati nikijyanye no ubwami bw'Imana n'uburyo nabwinjiramo kandi ntanyuze mu idini kuko namaze kumenya ko nta dini zamujyana mu muntu nta muntu uzajya mu bwami bw'Imana abwinjijwemo n'idini wasanze umuntu azahinjizwa n'iki umuntu azahinjizwa n'ibintu bibiri nuko waraharaniye ko ubwo bwami bw'Imana bwimakara hano mu isi niko na Yesu yabivuze mu gitabo muri ya Bibiliya muri rya sengesho rya Dawuri mu ijuru riboneka mu gitabo cya Matayo gice kingira ngo ni icya gatandatu aravuga ati mana ubwami bwawe buze data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe kandi ubwami bwawe buze uwo muntu uharanira ko ubwami bw'Imana buze uwo nguwo ni ukuvuga ngo ubundi nabura na Bibiliya n'ukuva na mbere n'ukuvuga ngo bakubwiye ngo Bibiliya yita izina izina ni igitabo kivuga ku bwami bw'Imana uburyo ubwami bw'Imana bwagiye bugira kidobya hano mu isi guhera muri icyo gihe cyo bavuga mu ngo bya Deni ariko bo hari byinshi batabwirwa bitarimo hano byibikisa ubwo uzasoma igitabo cyitwa Urantia uzabibona cyo bita intangiriro y'intangiriro kirimo abandi bamarayika n'abandi bagore Adamu yatunze batari Eva buriya ni uwa kabiri Nanaza yakangubwi yewe kubwira ngo Imana ibwira Kayini ngo ntihagire umuntu umwica ngo kandi aragenda ajya mu bantu yagiye mu bandi bantu bahe ko Bibiliya ikubwira abantu babiri ubundi reka nkubaze niba bakubwira ko Adamu yamaze imyaka 880 ku isi uriyumvisha isi yari amaze kubyara uko ingana uri bigeranye n'ibya none wibaze mu myaka 120 abantu babo barabororotse bingana iki imyaka 980 rero Adamu yamaze usibye ko umupadiri wapfuye nyakwigendera ubaride oya undi witwa Muzungu Bernardin nigeze kumusura arambwira ati ra ni umugani ariko reka tuvuge ko ari umugani ugana kariho sibyo umuntu amaze imyaka 980 ku isi yaba amaze kubyara abuzukuru bangahe abuzukuruza bangahe ubuvivi bungahe ubuvivure bungahe urimo urabyibaza izo generasiyo zose rero ni ukuvuga ngo ku isi hariho abantu waba Bibiliya ariko ikatwihera abantu bane gusa Adamu n'abana babo babiri umwe ngo yica undi kumba umwe ari uw'umugore yari wa mukeba wa Eva ariko se vuga uze kwandika muri Google wandikemo Lilith nandikemo Lilith wandikemo who is Lilith ni Lilith Lili gutyo nyine wumva na tana hash ubyandikemo ngo nkoresheje icyongereza ubyandikemo nuza ku amakuru uza kubonamo ntuzongeye kugira ibindi mbaza nuvuga ngo twifite bibiliya nyine y'ubucakara kandi noneho bibiliya abantu babyumve bibiliya ni ibitabo byagiye bivanwa hirya no hino mu bice bitandukanye none se abantu bafashe umukozi w'Imana Pastor Claude bakabigeranya n'ibirabyo mu mazi n'ibi ngibi yakoze kuri amuriki bagatangira kumwubaho kwabo ku mukozi w'Imana bati ni ubusazi abandi bati nta mana bati uyu nguyu ntagakorera Imana akorera ahubwo imyuka mibi reka nkwereke rero noneho reka tugende gutye sibyo tugende dutye umuntu ko ari byo wiyivugiye kavuga ati nibitaba nzaba naratumwe na shitani ubwo ko ari we wabyiyaturiyeho ubwo noneho nabyo ntazi nimbivuga ndaba muciriye imanza nabyo bizire koko wenda aho ntago nakwigoragora ngo nange kubimubwira ngo wiki iyi ntago nakwigoragora nyine ngo ngume niguragure mvuge ngo ntago ndi bumuvuge nabi kuko impamvu mbananga kuvuga n'aba bantu ni ukwerega birakugarukira birakugarukira buri uzajya ubyitondera ujye ubyirinda ubyirinde ariko ahangaho rero ariko ahangaho noneho this time yabyivugira aravuga ati nzaba ndi umukozi wa shitani nzaba naratumwe na shitani gutyo reka wenda tubyoroshye muri buno buryo sibyo nakubwiye ngo abantu nibagira nihagira ibibageraho biturutse ku buyobe bazaniwe idini ubwaryo ni ikinyoma
Kumuche. Idini ubwaryo ni kinyoma abakristo nanone abakristo abakristo nago nabahakanyije nago nababwiye ko nukuvuga ngo Angelique ndagusuje ba Angelique mere kugwara ibintu ngo uvuga wa mumere bishuti yaje ukagira ngo kumva ngo umenye ngo ugiye guhindura bibiliya neza ntagomba ngiye guhindura bibiliya ahubwo mba ngira ngo abantu bakangure ijisho noneho bakangure rya gatatu apana abiri y'umubiri gusa sibyo niba mara gukangurira rya gatatu ribereke ko hari chemin christique umuntu wese akagombye kuba akurikira chemin christique ni iki nduvuga ngo hari Kristo w'ukuri tuvukana ari nawe bibiliya ivuga ngo ni Emmanuel Imana turi kumwe uwo nguwo akubamo urumva uwo nguwo ni uzatuma umwana w'imyaka ibiri abona mugenzi we bamukubita akajya kumurwanirira atazi n'icyo bapfuye ubwo bwiza bumubamo sibyo uwo ni we Kristo abantu bakagombye gukomeza kwera rero no gukiranuka ku rugero rw'abana b'imyaka ibiri nabyo Yesu yababwiye ati abatazamera nk'abana bato ntabwo ubwami bw'ijuru bazabugeramo sibyo ngo baze ibi ngibyo ubuhanuzi ntabwo byemera se ubuhanuzi gutariko dore kandi ndi kukubwira ko babigambana na ni conspiracy niko bayitunde ni conspiracy niba kubwira ngo biriya bintu ngo byo mu byahishuwe ngo dore nanjye nagiye mbisoma kenshi ariko ziriya ni conspiracy nyine n'ubugambanyi ubwo bwo mu rwego rwo hejuru bakora kandi koko kubera yuko reka bagamije iki se dore nyine iki bagamije kwigarurira isi dore ubundi n'ukuvuga ngo isi Imana yayihaye abantu ngo bayibeho bategeke ibiyiriho sibyo noneho muri uko gutegeka ibiyiriho ikibazo cyavutsemo ni ukuba ya dualite itubamo y'ikiza n'ikibi abantu bahengamira ahubwo ku kibi icyo nicyo kibazo cyonyine naho ubundi biriya byose bita ubuhanuzi bita ibiki n'imigambi nyine uko bayipa ubwo nimba ari imigambi rero abantu bari gutuka Pastor Claude bakamutuka ibitutsi bikomeye bari kumurenganya gute se ntago nyine bari kumutuka kubera nabo ububi bwabo bakabwirengagiza ariko umutuka nayo biraza kumugarukira none se bura warorohewe nibyo nyankubwire Pastor Claude arorohewe aba aremerewe n'ikize araremerewe nyine kubera ko ni ndabigusobanura gute karma yo nkubwiye ngo karma bankubwiye ngo hari igikorwa ushobora gukora hanyuma icyo gikorwa uko ugikoze niko kibyara ikindi kiza kigikurikiye nyine kibyawe na cya kindi wowe wakoze urabona ko byatangiye ameze nk'urimo kuburanira wa mudamu wundi Mutesi urabona ukuntu byazurungutanye biragenda bigera kwa Eliane kubera ko nyine Eliane wari wabizamuye biragaruka babyikubise kwa Pastor Gabi n'umugore biba biramanutse bigeze kwa Serene ejo bundi abakoze ikiganiro ati Serene bamucunge neza ashobora kuba akorana na za ntuza na za arya bazita ngo iki agare diaspora opposition Serene ati nkajya kukurega abatanze ikirego baranabitangaje kuri riba ati njyewe ubu ngubu ngiye gahunda nuko umurimo ati ngati ndahita ngumanukana njyewe ntabwo nawe nararuhiye umutungo nurangiza uze ku reka ni nk'aho waba ushyizemo igishirira ati njyewe ati ntabwo ibyo nabyemera ngo rero nawe mba narimo gusaba imbabazi nyine kuri cano ndumva namubonye kuyihera yahazengurutse asaba imbabazi ndumva namubonye ku gasaro kandi biriya ni amakosa kabisa yamukoreye ariko na Serene nawe nk'umukristo buriya wenda azareba ukuntu abipeza abishyire ku munzani arebe bibikerebawe arebe nyine amworohereze nese ubundi wagize ngo wakururira umuntu mu nkiko bitanga iki se bitanga nyine kumukorera kumuhana yego nyine bikamubabaza yego nyine bikanatanga isomo no ku bandi basigaye ariko ntagariyo papa singira ngo y'abakristo bapfaga iki se ubundi mbere nyine yaravuze ngo mutungo afite ngo mubona bagenda mu modoka ngo mukajyango ngo mukabona bara bivuye hese yavuye yaramanutse gutyo gusa barabivuze yaramanutse gutyo arabivuga kubera ko hari ubwo Pastor Claude yabivuze byagenze gutera kanzazibare nabi rero ongera asarane harya wavuze ngo abakene sa b'Imana ni
yego. Kanda rijo na ina nateguye sha. Urumva we Pastor Serene yaravuze ngo abakene nabwo arabi imana abakene n'abasatani. Urumva Claude ngo biramubabaza. Bimubabaje ati wanyu ndahazi sha. Wanyu kukibuye ndahazi. Gurutya nuko byatumye njye kora na video ya Serene ajya kukibuye nyina aho ngai wabo hano heza cyane ukuntu nyine icyaro bisanga abantu benshi sa nibavukiye mu byaro. Kandi byo nta kintu bivuza arije wisanga mu mugi uri mu bubarama amazu undi nawe yaravutse muri cya muri icyo cyaro akaza akagukorana. Iyo se ni impamvu. Ntabwo ari impamvu. Aba bizira abantu se. Tukabanga abantu n'abakene ate ahubwo bagucunge neza amafaranga ufite urimo gukoresha naya nuza nayo opposition yamaye shaje umudamu yariye karungu ndavuga aza haza wese ariko nyine ukabona ko ibintu avuga n'ukuri niba koko nta mafaranga ya nuza arimo byaba bibabaje mwana abantu b'abakozi b'Imana kwirirwa bameze nk'abashaka gushyiranamo gushyirishanyamo rero babyita kugushyirishamo kugushyirishamo kuzi icyo bisobanuye gukorana na opposition hano muri kino gihugu ukabivuga ku muntu ubwo mu byukuri ntabwo ni urukundo rw'Imana mama urimo gukora ntabwo ubumubaniye niyo mama nzano ronge ngavuga nti mwese ni bibiliya yacu y'abacakara badusomesheje baduhaye mumenye ukuntu twara yes niko bibiliya ni nziza ndayikunda ndaje nyibasomere sibyo ari kirimo ibice by'abacakara kuko nibo bakugango ubahe shobuja urumva hanyuma bakagushyiramo umurongo ukubwira ngo ubutegetsi bwose bwavuye ku mana nyamara ugasanga hari ibikorwa bimwe na bimwe ubutegetsi bushobora gukora bitagaragaza yuko biri mu nyungu z'aba baturage hanyuma umukristu agahatirwa cyangwa se agategekwa kumera nk'ucinya inkono n'upfukamiye ubwo butegetsi ni bibiliya y'abacakara je dis bien ntago cyangwa icyo nakigoragoraho jyewe ntago nakigoragoraho niba pasiteri adashobora kubwira abantu ati nibyo tugiye kugeraho niba pasiteri adashobora kubwira abategetsi ati sibyo umusoro niba ubonetse nihaboneke ibifasha abaturage muri ubu buryo bisobanuke sibyo umutegetsi runaka ufite autorite runaka ndarakaye umutegetsi runaka ufite autorite runaka ufite n'ububasha akabukoresha mu kurya ruswa bishoboka urakajwe n'iki se kandi ndakajwe na Pastor Claude ariko bite byawe ndakajwe na Pastor Claude uvuga ngo arahanura yuko umuntu atazajya muri gereza kandi cyakimuhama nawe ugaciyemerera come on tumanure tansiyo ariko nawe ibingi ibi nabikurikira azabyumve kuko ntabwo imana niba inatanga imbabazi ariko ntabwo ikuraho ingaruka z'icyaha none sabure nanone kumu gutese gute ni umukozi w'imana regago abagomba kwatira ibyiza umukozi w'imana dore hano Pastor Serena aravuga ati abakene n'abasatani sibyo ibyo avuga njyewe ndemeranya nawe ijana ku ijana abakene n'abasatani kuko abakene ni satani ubarema nafashe ingero eshatu zonyine iya mbere urayisanga mu migani 6:6 ivuga imigani 6:6 bati enda duhereye kuri uwo murongo nyine wa 6 by'ubute wa munyabute we sanga ikimwenyo witegereza uko kigenza kandi ugira ubwenge ntikigira umutware cyangwa igisonga cyangwa shebuja ariko gihunika ibiryo byacyo mu ki kandi mu isarura kikishakira ibigitunga uwo murongo ndawukora ikimonyo gusa ikimonyo on appelle ça comment c'est une fourmi niba nabyita fourmi kuko ubundi fourmi ni urutozi cyangwa se urushishi ibintu nk'ibyo ngiye ibimonyo ariko abantu barabizi ni rwabiri ibimonyo twa dusimba tugenda hasi kiromba sukari nacyo cyite gutyo yego icya mbere gituma abantu baba hari abakene n'ubunebwe kudakora bazakubeshye niyo washatse icyo ukora wakemera ugakata n'ibi byatsi ubu hari umuntu wakoze byanze ariko ubukene aho niho ndi bugere kuko ushobora gukora ugakora noneho hakaba hari uburyo amafaranga ukorera uyamburwa nyine hari abantu baba ari abanebwe sibyo noneho hakaba hari abakozi bake urumva none ibyo babake bakoze bigatunga
ubwo ubwabo bigatungwa n'ababanebwe badashaka gukora kandi izo systeme zirakorwa izo systeme zirakorwa ugasanga tuvuge niba abantu ari ijana hakora abantu 20 bonyine bakagaburira bakigaburira ubwabo bakagaburira na 80 basigaye kandi muri ya 80 basigaye hari uvanyemo abana n'abakecuru bashaje n'abasaza harimo nabandi bafite amaboko bayarera gutya nyine bakaba badashaka gukora bashaka gutungwa na ya 20% y'aba bandi 20 nyine bakoze ni bwa butero navuze bw'imigani 6 twagiye ikindi kiraza muri mu gitabo harya hongo tubibonye hehe ibyo byari biri mu migani 6 mu migani tugiye muri Rusi rero hano turimo turabona Rusi ahumba mu mirima ya Boaz iyo nkuru abantu barayizi n'umugore mwenda ncishije muri make n'umugore wari waragiye hari umugore twaga Naomi wari warajyanye n'abahungu be mu kindi gihugu barasuhuka bahunze inza bagezeyo umugabo we n'abahungu be bombi barapfa ariko akaba arafite abo bahungu bombi bakaba bari barashatse harimo n'umugani mwiza cyane bajya bavuga mu bantu bajya gushyingiranwa ngo aho uzagwa niho nzagwa ngo igihugu cyanjye nicyo kizaba igihugu cyawe uwo murongo ntuwibuka ni ukuvuga ngo hari umwe niyo yaritwaga Biruha yaritwaga Biropa sinibuka neza Zirupa Biruwa Biruwa na Rusi bari kumwe na nyirabukwe nyine bajya ngo bamusezere asubire mu gihugu cy'iwabo cy'Isiraheli atangiye kuvuga ati nge sinkitwa Naomi nitwa Mara kuko Imana yamaze habana ntago yangiriye byiza ariko umukazana w'umwe witwa Rusi aravuga toya nge ntago ndi bukureke uwo Biruwa we ngo age aragenda asubira muri bene wabo ariko Rusi we yomatana na nyirabukwe haranura byageze bangombwa ko ajya guhumba abakene babagaho bahumba ubu bana bo mubakire ijambo guhumba n'ubwa mbere baryumvise abana bo mu mujyi guhumba n'ukujya inyuma abantu barimo gusarura aha abantu basarura ukagira urebe byagiye bibacika ugenda ufata ibyasigaye kugira ngo nimba ari ibigori nimba ari ibiki nimba ari ibishyimbo nimba ari iki ubu hari abakire bakemerera abakene guhumba yakumeneramo ari no kubwira ati ari wenda sini wenda reka twakuvuga kuri kuri kubakene ku muntu kugiti cye ariko ubona ko leta rukuntu igigerageza ugasanga wenda tuvuge umuntu muri quartier niba ari mu kiciro cya mbere ntibamusabe umutekano yewe leta ayisuku ibyaze si ibintu byiza nese kuki abantu batakwigira kuri leta ngo bavuge bati ibyo byose ndi hariya mfite ibyo kurya kandi birampagije ariko ndagira ngo ngerageze guha n'abantu bashonje ntabwo ariko abantu bari kubigenza ahubwo uzumva bakubwira ko hari ibyo hari ukuntu ibishingwe bijya induba byuzuyemo amafunguro abantu bamenye abantu bakariye noneho rero ni ukuvuga ngo ubukene hano wenda ako na gatika kabiri ahangaye nyine ubwo wenda nshaka kuba nabirangije ati ukurongwa munani ni igice cya kabiri cya Rusi maze Boazi abwira Rusi ati urumva mukobwa wanje ntukaje ujya mu murima wundi kandi ntuve hano ahubwo uje wa bugufi bw'abaja banje uhanga amaso ku murima basaruramo ubakurikire niwumvise ko nategetse ko abahungu batazakwakura cyangwa batazagutereta cyangwa batazagira ibyo bagukoraho bindi byo kugucokoza ko bazaba muhemukiye nibatamutereta bazamwakure nyine kuko ubwo habaga hari abakumiriza bavuga ati imari za data buja tugomba kuzicunga ubwo hari ababwira ati ntimuzamwakure cyako yari yarobye buriya nawe reka twikomereze urundi rega icyo bita coup de foudre ubundi umuntu umukunda ukimubona ibindi bisigaye burya biza nyuma ari inyongera ariko ubundi ukimubona ubundi bivuga yuko hagati amasegonda 20 burya umuntu ukunda wamaze kumukunda ubundi uko ushobora kumara kumukunda ugasanga ninuzarya cyajya waramwe ngo ndiki ngo nzareke iki ugasanga ni marine wamaze kumukunda ugasanga ni marine nyine reka tukomereze umurongo wa aha hanyuma yaramubwiye nyine ngo ntibazamwakure kandi uko ugize inyota ujye ujya ku kibindi unywe ku y'abahungu bavomye ubwo abandi baja batagize igikundiro bashaka kuba barajyaga ku muferege ajyaga kunywa ku muferege noneho we yaramubwiye ati uzajya ku kibindi unywe ku y'abahungu bavomye
Rusi rero yikubita hasi yubamye aramubaza ati niki gitumye nkugiriraho umugisha ko unyitayeho kandi ndi umunyamahanga. Urumva? Uje akabazo keza. Wenda reka inkuru twe kuyijyamo cyane kuko ni umurongo umwe nahise. Wari wateguye tungaye? Akagatatu nakajyanye na n'uburyo abantu ibiri abijyanye n'amaturo. Hano uyu nguyu yari umuturage usanzwe ariko twanabigereranya n'imisoro ukuntu itangwa esikoreshwa ite kuko iyo ugiye kumva bakakubwira ngo ubukungu bw'u Rwanda ngo bwazamutseho karindwi ariko ukabona abantu barashobora gutindahara muhari hepfo mu byaro no muri za karitsiye mu nsisiro muri za bidonville abantu bashobora gukira ariko nta nubwo bashobora gusumbana nk'uko tubona ubusumbane. Narimvuze kuri kukijyanye n'uburyo imisoro ikoreshwa kuko ntago ibyo ari byose uko bigenda kose ntago Obadiah Biraro cyangwa se komisiyo ya paka dusiba kumva ivuga abantu bakoresheje umutungo w'igihugu nabi. Yego. Ako ni kamwe. Icyo ni ikintu cya kabiri kirema abakene. Icya gatatu rero ni ikijyanye n'amaturo abo ngabo barimo kuvuga ku bakene ubwabo. Numva ngo nuko umurongo nta ushatse ariko bibiri wundi yaravuga ngo umutambye ajya ashaka amaturo none narangiza mu mwaka kugiye cy'umwaka bajya gushaka umutware no kuvuga ngo ni umutegetsi wa gipolitiki cyangwa se umuyobozi none babarane barebemo abakene bashaka imfubyi bari abanyamahanga babasukeho barebe abo bose bafite ubukene abari mu myumirire mibi bagira ibyo babaha sibyo none amaturo uyu munsi ko abantu batanga amaturo bagatanga n'ibya cumi bikoreshwa biti kugira ngo none wowe nk'umukristu uhita uvuga uti abakene ni abasatani ahubwo ibyo byakagombye kuvugwa n'abantu bo muri gakondo kuko nibo bemera n'iriya mana bita Rurema Nkwashi. Rurema Nkwashi. Turasetsa. Ako nk'ugusetsa cyo. Imana ngirema batini ngo ni nayibogosha. Ubu niko abanyarwanda bavugaga. Imana irema batini ngo ni nayibogosha. Uyu munsi abantu baza gutubura nabo uko babitekereza. Kankure kure wigire kunywa icyayi. Ese nawe icyayi ujya ukinywa cyangwa uduha icyayi we ntabwo ujya unywa? Icyayi se wahora ukinywa cyakwica. Cyakwica gute se? Cyangwa waba urimo no kwihemukira. Kwako nyine ufashe ibintu bijyanye n'icyayi kuri y'imiti ugahora ubinywa ejo mundi urwaye waburi kikuvura ko umubiri wabimenyera ukabikeneka. Nawe ni ukubinywa wumva hari ikibazo wagize. Nyuma y'uko hari akabazo nagize. Ariko abantu baza banywa icyayi. Ariko nashimira abantu bamaze kugura icyayi. Erega buriya iyo uguze icyayi. Kandi bajye banatubwira njye mbona feedback nziza vraiment. Buriya iyo uguze icyayi reka nkubwire. Ubunateye inkunga mu gwiza mu bundi buryo. Kandi noneho muri iyi minsi noneho ndimo ndabona ibibazo mana we. Ejo bundi nabahaye video y'umudamu urimo birukanye mu nzu. Umugabo yamutanye abana batandatu. Ahubwo ubwo umwe nyine sinzi yari bari hese ubu abo bana bose umuntu yarajya abacumbikira hano mu kantu k'agakoni barara bicayemo ntabwo bajya baryama. Ariko nigeze kuvugana n'umumama umwe mushimira cyane wo muri Canada wavuze ko hari ikintu ari bubafashe ubwo turategereje. Nyamuneka mudufashije buriya mukajya mugura icyayi ukuntu tubagurira n'umugati mu gitondo cyangwa se n'umuceri kugira ngo babashe kurya. Ni ikibazo gikomeye, ibiciro byaratumbagiye. Nibyo nari ndimo kukubwira buriya igihe cyose hariho ubusumbane bumeze gutya ntabwo wahagarara ngo uvuge uti abakene kuko wowe urabanga ahantu hose abakene barahaba. Ariko reka nk'urugero nko muri Libya ntabwo abakene bahabaga cyangwa se banahabaye ntabwo abari babakene nk'abo Serene yavuze banuka. Reka twihere n'urugero twihere nimero abantu we yaravuze ati baranuka. Yakoresha ijambo ariko nawe rikomeye. Ariko ntabwo none se kariko kuri urajya ngo akoreshe none se ngaho bihuze rero bya bintu byose bitatu wadusomeye mu kanya bihuze no kuba abakenera ba satani. Ndabihuza nuko nyine amadini yashenye isi. Nubundi mu isi ya kera itari yazamo kapitalizme n'ayo madini ni iki ngo abantu bamburwe cyangwa se niba nambarwa niba nasabwa ibyo bya cumi n'amaturo bigaruke kubafasha ya za sosiyete zabo. Ni ukuvuga ngo twisanga turimo gukorera mu nyungu za Roma, tukisanga turi gukorera mu nyungu z'uwashinze ADEPR, z'uwashinze abadive, z'uwashinze iki yose ni imitungo ibigenda. Yewe mugo ese abakene babura gute kubaho
Nise bakaba ba satani gute? Baba ba satani nyine kuko satani ni wuyoboye ibyo bibi byose. Eh satani ni wuyoboye abarya ruswa, satani ni wuyoboye aba abakoresha umutungo w'igihugu nabi, satani ni wuyoboye abambura abandi bakabakenesha, satani ni wuyoboye. Tubahe nimero abantu bari kuguhamagara bakaza kugura icyayi cyangwa nimero cyo bandika message n'ibyo byiza hari je mpamagara kambura. 0788536607 kanyoherereza message ukambira icyo ushaka ubundi nka kigukorera mu gitondo nabyutse nohereza ingemwe za roriye ahantu biti bumbogo naho ndabashimiye bakoze umuti burayo uguze ubunkoreye umuti abashaka ingemwe za romare abashaka ingemwe za turmerike kurkuma ikunda ko bravukinga kanitaire cyana kugaka nyine abakene baremwa na shutani sha gashimira buri bintu bose abanye muri kino kigare baretse gashimira abantu tugatse abashimira ako ranye nabashimira n'ukuri ndabashimiye ndabakunda byo murabizi urabakunda urabakunda basado kubita azabaga ko ari ibindi tuba twihishanye inyuma sha nta wundi bukozi bw'ibyo burimo nuko ngaho abantu nashimira abantu bose ikigaro n'ukuri wivuge kugisangiza n'abandi bantu niwumva ari akantu gato ukwemo umva wasangiza abandi bantu shimiye n'uyu mubyeyi n'ukuri ku manoro ze ndetse n'ubwenge aba yadusangije so bona bakene namwe mubwako baremwa baremwa na yewe nagagare gozoreze tugata shitani niyituma ezoreze tugata abantu biba abandi shitani niyituma abantu bashya abandi pfubye shitani niyipaka z'ababyeyi weze tugata niyo mpamvu bakubwira ngo abantu bakenera abashitani ukaza kuzura umugaru urimo gutukana kandi ukagaruka gusaba imbabazi kandi ibi navugura mubyeyi nibyo ijana ku ijana bakene n'abasatani ahubwo satani tumuha kato dufashanye uburyo wanavuga ngo umuntu aranuka kandi se nese nasabana sibaba ni kunuka iyo umunaza aje ahetse umwana yabuze campagne perese ko kumutwikira urumva hanyuma none se njye urimo kubivuga ndi umukire none ko mwatutse Serene ngo yabivuze ko ari umukire ngo arimo arirata njye ndi umukire hari giye bizankunga ko mbereke iwacu noneho kugira ngo mumenye impamvu ndi kubabwira ko abakenera abashitani kandi ko ndi kubivuga nta mbwirasi burimo n'uru wa shitani nawe oya kandi kuvuga ngo uri umukene context umuntu yabivuzemo ese kuraka ntabwo mvuze ngo ndi umukene njyewe azimugwiza kuko ndimo gukora sibyo abakene baremwa na shitani kandi abakene kubona ijuru byabavuna kuko barota nabi biganyira nabi babyukana umujinya bagira amane bagira wisanga uri muri ya negativity idashobora gutuma ubona imana ngaho rero baye ugahorana uretse gato muri iyo negativity niho bamwe bavamo ngo nakoze uburaya ngo kujya ndebe ko naramuka ngo kujya ngaburira abana ngo nagize gutya ahubwo dusengera dufata umwanya abakene tubafashe nitumara kubafasha tubone n'ukuntu tunabigisha ariko twabafashe twabafashe ngaho rero wirirwe araryamye iyo rose mama uzankubitabwo uzi ko ubuntera umujinya ubuntera umujinya oya ntawe urimo gutuma ntekereza ahantu ubuzima nakuriyemo ariko byose kubera imyizerere mfite ndavuga ngo yose ari amasomo ni nayo mpindukira noneho nkumva nayaha buri muntu wese kandi nkagaruka nkavuga ngo nayaha n'abana banjye tugakora iki metamorphose cyo bita guhindura gufata ikintu urabona ukuntu iki kinyabwoya kiba kimeze ikinyabwoya cyangwa rura rusimba rundi rwitwa urunyo buriya nibyo bibyara isazi n'ibinyugunyugu ntubona se ukuntu ikinyugunyugu kiba gifite utubara twiza ariko nyine igihe kiragera kikongera kikabyara ibindi binyabwoya nabyo bizabyara ibindi binyugunyugu tuve muri eta y'ibinyabwoya duhinduka ibinyugunyugu nibyo ngibyo rero reka mushimire cyane nizere ko muryohewe kandi hari ikintu muvanye muri kino kiganiro ni ukuri dutahe of course kasiyerizo ngwino dutahe ngwino nkwerekane tujyana mwiri joro ngo arashaka kunjyana ubwo urajya kunjyana oya ni nijoro se ubwo nibwira ndahita nkurekura utahe nyine abahungu bawe bafuhira ba mama wabo aramutse amenye ko ari ahantu wanjyanye yakwiriye oya nanajye kugura ka kofi hanyuma wamara kukanywa wowe ukakanywa kofi y'ikigezi ubwo nijoro nasinzira ubwo uranywa ibikize ndanywa ka wayini
ka wine ka divai ka divai bye akase ntuzangire nka dera mu kasine yarayisomye arayisunga ngo yasomye wisi cyarayisinda ayicuru yiramucurango ngamba imereza bikore ni nyanginyerere kamushimire cyane ko mwaryo ni kiganiro of course kaze episode that's man nayo mukabu.